Cyumweru gishize twazirikanye cyane ku muhanuzi Eliya. Umuhanuzi Eliya wareba cyane mu gitabo cya mbere cy'abami uhereye ku mutwe wa 18 cyane, niho ubuzima bwe butangira ahanganye n'abahanuzi ba Bahali. Noneho twabonye uburyo abahanuzi ba Bahali ndetse n'ubwinshi bwabo muribuka bagira ku mukuri za 150 kuko ubuzima bwose bw'igihugu abahanuzi barimo. Noneho Eliya wakabashinja ko ari abahanuzi ba Bahali, mu yandi magambo badakora Imana nyakuri, mu yandi magambo mu buzima bwabo harimo ikinyoma nk'abahanuzi, aho kuba kugira izina nyaryo rya gihanuzi, ahubwo bishakira izindi nyungu, gukeza umwami n'umwami akapu. Nundi wambwira ngo ibintu biri kugenda neza, ibintu biri kugenda neza, ariko Eliya wakavuga ati ntabwo ari byo, murabeshya umwami, ntabwo ari byo. Rero aho murakibuka niho havuyemo abahanuzi ba Bahali, Imana iza kubatamaza kuko biturutse kuri Eliya. Eliya nawe biza kumuviramo gutotezwa kuko yari yavuze ukuri. Igihe bavuga ibintu bimi kugenda neza, abaturage bimeze neza, abantu bimeze neza rwose, nuko ahora ntwaza kugeza ubwo Eliya ahungiye ku musozi wa Horebu uko gutotezwa kose. Uyu munsi rero nshaka kujya turebe mu by'ukuri uburyo abahanuzi cyangwa se abakristu nyabakristu batotezwa, ari nabyo biratuma natwe tumenya ngo ko tugira uwo mwanya w'isengesho, icyo tugomba buri munsi, icyo tugomba gukora ni iki. Tugomba gusabira abantu cyane abakristu nyabakristu barimo bahibikana kugira ngo isi igende neza, hakari n'abandi benshi babakubye umubare bibereye mu nyungu zabo, bibereye mu gukeza umwami, bibereye mu gushaka inyungu z'isi, kandi inyuma y'izina ry'Imana biyita ngo ni nange kuvuga muri rya zina rigezweho ngo biyita ngo ni abakozi b'Imana. Reka dukomeze n'ubundi muri iki gitabo cy'abami. Noneho kuri iyi nkuru uyu munsi twasomewe, mu gitabo cy'abami n'ubundi umutwe wa 21 uhereye ku murongo wa mbere kugera ku wa 16, muri aka gace k'Iriyezeri batubwira n'ubundi ni ya nkuru ya Eliya. Ariko noneho uko byatangiye umwami Akabu n'ubundi icyo gihe gihari mu gihe kimwe, umwami Akabu ngo mu gihe yatambagiraga abona umurima mwiza wengeranye n'imirima ye, umurima mwiza ariko Naboti nk'umuntu w'umukene yari yarahawe n'abakurambere. Mu yandi magambo y'ujya mu muco wa kera akando ikintu cy'abakurambere wagikomeragaho, naho twavuga ko harimo indangagaciro z'umuco, kandi umuco ushingiye n'ubundi ku Bukristo. Ikintu wahawe n'abasokuruza ugomba kukinambaho kuko cyabaga gifite agaciro ko kwibutsa abo babyeyi no gutapfa kukijarajara uko wiboneye. Maze rero nyakugira ibyago umwami yifuza akarima ke, undi aravuga ati ntago naguha umurima wanjye kuko nawe uhaye n'abase niho umurage w'abasokuruza. Umwami ararakara. Burya rero niyo mpamvu hari mvuga ivuga ngo abakire si abantu. Urumva we yagiye amupropoza ibintu bibiri, kugura cyangwa se kumuguranira, kandi akumva ko uko yabyifuje ariko bigomba kugenda. Rero Naboti wari ukomeye ku muco w'umuryango, ku muco, ku murage w'abasokuruza, atoya nakwemera. Umva yari yamuhaye n'amafaranga menshi aruta uko we yabikeka, ariko akomera ku karima ke. Maze umwami Akabu arababara cyane, mwumvise nibwo rero yageze ku mugore. Umugore ati bite ngo umwami yanze kurya ndetse nganaryama reba ifure ni iki. Nuko
umugore we rero nawe hari abagore batari abajyanama beza. Yaramubwiye ati ariko ubundi ubabajwe ni iki, ikibazo ufite ni ikihe? Ubwo nawe ngo ari kumugira inama rero. Nuko undi ati byihorere, umugore ati byihorere bindekere. Nuko atangira gufabrika muri iyi minsi babyita gutekinika, atangira gutekinika inyandiko z'ibinyoma zo guhimbira na boti. Ubu ngo nibwo buryo ashaka kwereka utuza umugabo we ngo nawe umuntu yirire nta kibazo, ubundi igihugu ntigitegekwa nawe. Inyandiko barazinoza, bohereza ibwami, bohereza mu gace na boti yari atuyemo, mutangaza igisibo. Niho mwavuze ati igihugu kiri mu kangaratete kubera na boti. Na boti rero utari wamenye nuko byagenze, abona baramufashe, ndetse ngo haza n'abagabo babiri ngo b'ibinyoma, bashinja kinyoma, bemeza ko rwose icyo bita gutekinika, bemeza neza ko rwose na boti ari umunyabyaha. Baramwica rero, bamutera amabuye mpaka apfuye. Agakene na boti umutera amabuye mpaka apfuye, ndetse n'igihugu cyose urumva inyandiko zaturutse ibukuru ngo bari batekinitse, bashiraho n'iki na kashe ya ibwami. Agace kose igihugu cyose kimenya ko na boti ari umunyabyaha. Nuko baramwica rero. Noneho ibyo byose mwibuke ko ibyo byose nibyo Eliya yabonaga, akavuga ati oya, ntabwo ibintu bimeze neza. Abandi bahanuzi bati ibintu bimeze neza cyane, aho niho hamuviriye gutotezwa, ariko urugero nk'uru rurigaragaza. Nuko na boti nyine baramwica. Nuko wenda nyuma dufite umwanya tuzabona ingaruka zavuyemo. Ibyo byose nubwo abantu birirwa batekinika babesha bagira bate, ariko ntibibura ingaruka. Muzabone, mushize nigeze kubabwira uburyo ibihugu byacu bikena cyane. Uzabona muri Afurika hahoramo ubukene. Kubera iki? Kubera gutekinika gutya, abantu bakabeshya ngo ibintu biri kugenda neza, kandi hari abantu bari kurengana. Ntabwo abantu bari bafata umuco wo kuvuga ngo ibintu bigende neza kuri buri wese. Umwami ni umwami, afite ububasha bwe bwose. N'umukene ufite akarima ke, afite akarima ke hariya. Kuki bashaka kukamwaka ku ngufu? Iyo demokarasi baririmbira hehe? Iyi ni intambara ya kera mu kinyejana cya munani mbere ya Yesu Kristo, imyaka ya za 800 mbere ya Yesu Kristo. Na n'ubu biracyagaragara muri iyi myaka 2000 natugezemo. Na n'ubu biracyagaragara. Abakristo nyabakristo rero bafite urugamba rutoroshye. Icya mbere ni ukwitegura gutotezwa. Icya kabiri ni ugusaba cyane kugira ngo Nyagasani atwohereze imbaraga zo gukomera. Kuko abashinja ibinyoma, abahanuzi ba Bahali, abagome, abanyabubasha, abanyabushobozi bari hafi yacu kugira ngo batwambure ubuzima kubera ukuri kwacu, kubera guhagarara ku muco w'abakurambere, usanga bari hafi aho ngaho. Rero ni ugusabira isi abagira umwanya, ni ugusabira isi, ni ugusabira abatotezwa cyane, tukikuzamo wa muco Yesu yatubwiraga ati bumvise ko babwiye ngo mujye mushyamirana mwivanje, ni ukuvuga mwihorere, atari kujya nabwo ntimutuze uguhora ni ukw'Imana. Icyo tugomba gusabira isi. Nyagasani rero akomeze adufashe, aduhe imbaraga cyane, dukomeze dusabire abakristu nyabakristu ubona muri iyi minsi bahagaze mu mwanya koko w'Imana, kandi n'ingaruka no gutotezwa bitabuze. Nyagasani Yesu nabane namwe.